kazi nanone muri aya makuru rekane ninabikomoje mu ngingo z'ingenzi Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yavuze ko kuba abacancuro bagera ku 2000 baturuka mu Burayi bw'Iburasirazuba bafite uruhare mu mirwano mu Burasirazuba bwa Congo ndetse na guverinoma y'icyo gihugu ikabikomeje guhembera urwango biteye impungenge ariko ko icyo u Rwanda rushyize imbere ari umutekano w'abaturage barwo Jean Pierre Kagabo Mu mpera z'ukwezi kwa 2023 Perezida wa Polonye Andrzej Duda azasura u Rwanda. Ibi byahishuwe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda nyuma yuko hagati muri iki cyumweru Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Dr. Vincent Biruta ahuye n'abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda. Ku bijyanye na Polonye Dr. Vincent Biruta yashimye imibanire y'ibihugu byombi byamaze no gufungura ambasade kuri buri ruhande. Ku bijyanye n'ibitero biherutse kwibasira Israheli, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yatangaje ku Rwanda bihanganishije guverinoma ya Israheli n'abaturage bayo ndetse yamagana ibikorwa by'iterabwoba hariko byibaza inzira karengane z'abasivili kubirebana na karere Minisitiri Biruta yahishuye ko hari abacancuro bagera ku 2000 baturuka mu Burayi bw'Iburasirazuba bari ku butaka bwa Congo kandi bafite uruhare mu migwano ibyo ngo byongeraho n'imvugo z'urwango zikomeje guhemberwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa ibirushaho gutera impungenge ku mutekano w'u Rwanda Minisitiri Biruta yamenyesheje abagari ibihugu byabo mu Rwanda ko imirwano y'ubuye hagati y'ihuriro ry'imitwe yitwaje intwaro ishyikiwe na guverinoma ya Congo Kinshasa n'umutwe wa 23 nyuma yo kuki gihugu gihaye 23 igihe ntarengwa cyo kuva mu duce yafashe bitaba ibyo hagakoreshwa ingufu ubijyanye no kwambura intwaro imitwe yitwaje intwaro abagize bagahurizwa mu bigo byabugenewe bagamije kubasubiza mu buzima busanzwe Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga yavuze ko bitangaje kuba mu mitwe irenga 200 iri mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo bisabwa umutwe umwe gusa yashimangiye ko umutwe w'iterabwoba FDLR rugomba kwamburwa intwaro kandi ugasenywa burundu kandi avuga ko bitumvikana ukuntu umuryango mpuzamahanga uvuga kwishyira ibikorwa n'akarere mu gushaka amahoro nyamara ku rundi ruhande ugaha uburemere buke impungenge zitera umutwe w'iterabwoba FDLR ushyikiwe na leta ya Congo ku bijyanye n'umutekano warwo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Dr. Vincent Biruta yabwiye abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda ko u Rwanda rushyize imbere umutekano w'abaturage barwo kandi ko hatari rwo ruzafata iya mbere mu gushoza intambara kuri Congo yavuze ko u Rwanda rushyigikiye inzira zashyizweho na karere mu gushakisha uko amahoro yagaruka asaba abafatanyabikorwa mpuzamahanga gushyigikira ibihugu byo mu karere muri uwo mugambi no gushakira umuti umuzi w'ikibazo Jean Pierre Kagabo ikigali no mu yandi makuru abafite umushingano itangazamakuru barizeza abafatanyabikorwa n'abaturage muri rusange ku bitarenze impera z'uyu mwaka politiki nshya igenga uru rwego izaba yemejwe icyizere rero ngo cyatanzwe n'abahagarariye Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu mu nama nyunguranabitekerezo kuri politiki ivuguruye y'itangazamakuru Pasco Buhuru politiki itangazamakuru ikurikizwa kuri ubu yagiyeho muri 2011 aho yazanye impinduka zitari nke haba mu bwinshi n'ireme ry'itangazamakuru nyuma y'imyaka 13 ariko abafite aho bahurira n'uru rwego rw'ingenzi muri demokarasi n'iterambere ry'umuturage bemeranya ko hari byinshi byahindutse bisaba ko iyipolitike nayo ijyanishwa n'igihe nk'uko bigarukwaho n'umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Samuel Dusengiyumva ngira ngo urebye iterambere mu ikoranabuhanga aho rigeze imbuga nkoranyambaga uburyo ziri gukora ndetse n'ibintu bishya byaje tuvuga nk'ibintu bijyanye no gusakaza amakuru binyuze kuri murandasi ariko n'uburyo isi yabaye nk'umudugudu kubera ikoranabuhanga ni ibintu bisaba ko iyi politiki yigenga itangazamakuru yavugururwa ndetse n'amategeko abigenga kuko twarakoze rero akazi kenshi ko kugira ngo tuganire nabo bireba abanyamakuru banyiri bitangazamakuru imiryango itari ya leta societe civile ariko n'abafatanyabikorwa ba leta kugira ngo turebe uburyo twanoza ibitagenda hanyuma noneho dushyireho umurongo mushya ni umurongo uzafasha itangazamakuru kuvugurura imikorere rirushaho kwiyubaka ari nako ritanga umusanzu ukenewe mu iterambere Joseph Odido ayoboye itsinda ryateguye aya mavugurura aho avuga ko nk'ahandi hose ku isi itangazamakuru mu bwigenge n'ubwisanzure rigomba kumenya imipaka bitewe na sosiyete rikoreramo nk'aho mu Rwanda umunyamakuru agomba kwitwararika imiterere n'amateka yarwo We recognized that journalists for instance are self-censoring. Ibi twabyitayeho aho abanyamakuru usanga bishyiriraho imipaka bashingiye ku mahame atanditse. Turagerageza rero gukemura iki kibazo tugira tuti dore igihugu kiratera imbere hari gahunda yo komura ibikomere hari ibintu mushobora gusunika ariko ntimutwike igihugu. Ni gute rero ushyira ku munzani akazi kawe n'uruhare rwawe muri sosiyete. Itegeko ririho ubu risa n'iryorohereza umuntu wese kujya mu itangazamakuru kabone nubwo yaba atararyize.
kuri Jean Bosco Rushingabigwi ukuriye ishami ry'ubuhuzabikorwa n'igenzura ry'itangazamakuru mu rwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB yemeza ko muri politike nshya bigomba guhinduka muri make navuga ngo harageze ko abantu noneho bahindura imyumvire kugira ngo itangazamakuru rihabwe agaciro kubera ko nkuko umuyobozi muri Minaroc yarabivuze ni urwego rukomeye cyane mu buzima bw'igihugu rwakoze neza ruteza imbere igihugu rwakoze n'abinyenyeri ruragisenya ngira ngo nk'abanyarwanda dufite urugero rwo hafi cyane ntabwo ari twe twakagombye gukinisha itangazamakuru ku munyamategeko Jean Paul Ibambe ngo aya mavugurura hari n'ibyo azahindura ku mategeko agenga itangazamakuru harimo n'impinduka mu mikorere y'urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru RBA kimwe no kubaka ubushobozi bw'itangazamakuru muri rusange harimo imyigishirize y'itangazamakuru imikoreshereze y'imbuga nkoranyambaga ubukangurambaga mu baturage ku itangazamakuru amikoro no kuzamura umubare w'abagore mu itangazamakuru Pasco Buhura Televiziyo Rwanda naho batega imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange muri Kigali bavuga ko hari impinduka zigaragara mu gutwara abantu ibirongo biraterwa nuko rero batagitinda mu nzira bitewe n'ingamba leta yafashe zigashyira ku murongo uburyo bwo gutwara abantu mu buryo bwa rusange Kwizera John Patrick yafatanyije na Joseph Mushimire ku isasambiriza mu gitondo Uwera Denise umucuruzi w'imbuto tumusanze muri gare ya Kabuga mu kare ka Gasabo ashaka kujya Kimironko n'ubundi mu kare ka Gasabo aho akorera Uwera avuga ko ubu hari impinduka zigaragara mu gutwara abantu mu buryo bwa rusange nuko amabisi arimo cyangwa mu murongo wa Kimironko tukagenda tugatonda imirongo ikaba minini cyane ariko ubu ngubu turaza kurangira tukagera ku kazi igihe imari zacu zagera ku kazi natwe tukagera tugacuruza nta bantu benshi baba bari ku mirongo urugendo rwo kuva Kabuga yerekeza Kimironko Uwera yarukoze mu minota igera kuri 20 urugendo rwawe urubonye gute uyu munsi urugendo rwanjye kuko tugeze aho ukorera kuri 20 ni ibintu ubonye gute muri za gare ubu haba hari abakorerabushake n'izindi nzego baba bakurikirana uko abaturage bagenda umuyobozi wa Jali Transport Twahirwa Inosa avuga ko izi ngamba zirimo gutanga umusaruro ni ingamba leta yafashe kandi mu by'ukuri dushima kuba imodoka itagomba kuguma kuri rinye imwe bivuze yuko izo modoka zihari zibasha gukemura ibibazo bihari bivuze ngo niba imodoka yari ivuye downtown igeze Kimironko n'urugero yaragiye gusubira downtown igasanga abagenzi bava Kimironko bajya Nyabugogo bahari izajya ifata abagenzi bava Kimironko bajya Nyabugogo rero iyo flexibility iradufasha twebwe muri operations zacu kuri uyu wa gatanu ikigo cya Jali Transport cyamuritse kandi imodoka 20 zigiye kujya zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange izi ziyongereye ku zindi 208 zari zisanzwe zihari umuyobozi wa Jali Transport Twahirwa Inosa avuga ko uko kwiyongera kw'imodoka kuzagabanya umwanya abaturage bamaraga ku mirongo izi bisi 20 zifite imyanya 1400 yiyongera ku myanya 8600 dusanganywe ubwurumva mu byukuri tugize hafi 10,000 birengamo bivuze yuko abagenzi dutwara muri zone dukoreramo umyanya bamaraga ku muhanda no muri gare bategereje abagenzi uye kugabanyuka ku buryo buri significant abaturage bagaragaza ko impinduka mu gutwara abantu nizikomeza benshi mu bafite imodoka zabo bazaziparika bakagana izi modoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange kigaragara hari uburyo abantu bagendamo bworoshye transport ikajya ku murongo n'abantu bagura imodoka benshi ntabwo bakunda kugura imodoka ni imodoka nta yaba ikimaze gusiba kugira ngo ujye gufata imodoka yawe iviriya ize imihanda yose wakwemerwa ukajya ugenda n'imodoka ya transport ya rusange kubera ko kugenda nta kibazo gihari imodoka abantu benshi baziparika umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije Mabwa n'amaguru merari asaba abatuye umujyi wa Kigali gukoresha imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ndetse no gukoresha indi mihanda itandukanye mu rwego rwo kwirinda umuvundo w'imodoka
uko imodoka zitwara abagenzi mu mujyi wa Kigali zigenda ziyongera turusheho kuyoboka public transport turusheho kuyoboka uburyo bwo gutwara abagenzi mu buryo buri hamwe nkuko kuko bigira umusaruro mwiza cyane mu kugabanya umubyigano w'imodoka hari izindi modoka 300 leta yatumije hanze zitegerejwe ukwiyongera kw'imodoka bikaba bigendana no kwagura ibikorwa remezo nk'imihanda Kwizera John Patrick I Kigali Mwendi makuru rukiko rukuru rwagatiye ishimwe Dieudonné uzwi nka Prince Kid igifungo cy'imyaka 5 rumuhamije ibyaha byo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato no gusaba cyangwa se gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina binategeka ko azishyura ihazabu y'amafaranga agera kuri miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda Hanyuma kandi ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe amashyamba buvuga ko mu gihe cy'umwaka azaba hatewe miliyoni 3 z'ibiti kugira ngo hongerwe ingano y'ibiti bifata ubutaka ibivangwa n'imyaka ndetse n'ibiribwa abari abatubuzi rero b'ibiti bo bavuga ko aho bishoboka babyegereza abaturage bakabigura batavunitse Jean-Claude Mutuyezu bita ibi byitwa makorata mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi Niho Jean de Dieu Shimimana ahumbikira umurama uzabyara ingemwe z'ubwoko burenga 20 bw'ibiti. Uyu avuga ko uyu murimo usaba ubwitange kuko nibura bimusaba amezi 4 kugira ngo ababonye ingemwe zishobora guterwa hakiyongeraho no kuzishyira abakeneye kuzigura. Ingemwe ngiyo nzikunja kugura umurama muri zari. Agenda bakama niba ari umurama w'intusi niba ari gereveria niba ari firawo niba ari binyomoro niba ari amapapayi nkajya muri zari ngagura baza nkawinaza. Amara kuwinaza nkashaka ibihoho agemeka abaturage bagatera bifashije abaturage cyane kuko maze guterera abaturage benshi cyane amashyamba za hegitari ne nyinshi ku mwaka sinjya mbura nk'ibiti nk'ibihumbi 300 ntanga igiti nyigurisha amafaranga 30 nkodesha moto tukashyiraho nta soko ntarimo ndi igitarana za nyabugo hose nta soko ntarima nkashyira kuri za moto ubu ngatega imodoka nkabijyana mu masoko abaturage babandi bazanye ibijumba basigaje senki sa bakaza bakamereza nkabaye intusi nkabaye ibinyomoro nkabaha amapapayi mbega ngiye ngerageza no kubasanga aho bari muri aya mezi usanga abantu mu byiciro byose bashishikajwe no gutera ibiti by'ubwoko butandukanye bya ibiribwa ibivangwa n'imyaka ibifata ubutaka kimwe n'iby'imitako bazi neza akamaro k'igiti mu buzima bwa muntu None uruhare bw'abanyeshuri mu kubungabunga ibyo biti harimo kujya tubyuhira tukarinda ababyonona ababica bitarakura abantu bangiza amashyamba n'abantu bakunda akenshi tubona mu mihanda abyihagarika hose uruhare rwacu nk'abanyeshuri rero dufite kubabuza tukabakumira tukabigisha akamaro k'ibiti twahisemo kubikorana n'ikigo cy'ishuri cya Groupe Scolaire ya Kabuga Nanone biganisha muri ya ntego yo kubungabunga uburezi nk'ikigo cy'ishuri bafasha mu bikorwa by'umunsi ku wundi mu gutanga uburezi ni byiza ko twifatanya n'abanyeshuri kugira ngo bibongerere ubumenyi kumva ko buri munyeshuri mu burere bwe bwa buri munsi mu bumenyi ahabwa agomba no guhabwa uburezi bwo kubungabunga ibidukikije imibare y'ikigo cy'igihugu gishinzwe amashyamba igaragaza ko mu gihe cy'umwaka uhereye muri uyu muhindo hateganyijwe guterwa miliyoni 63 z'ibiti 54% by'ibi biti bizaba ari bivangwa n'imyaka 26% byabyo ni amashyamba asanzwe yo gufata ubutaka 8% ni ibiti by'imbuto cyangwa ibiribwa naho 10% bikaba ibiti by'imitako umuyobozi mukuru w'iki kigo Concorde Nsengumuremyi avuga ko kuba harashyizweho laboratoire ikora imirama y'ibiti bituma abaturage bahitamo ibyo bakeneye bashingiye ku buzanenge bwabyo tubasha kumenya ngo mu mbuto ijana cyangwa se ku ijana yenda bitewe n'ubwoko bw'ibiti hashobora kumeraho 90%, hashobora kumera 100%, hashobora kumera 50%, bityo noneho bikaba byanatuma tumenya neza mu by'ukuri ni iki gishobora gutuma imbuto zidabasha kumera neza niba zimera neza biba bishimishije kuko niyo tugiye kuziha abakiriya bacu turababwira ngo
izi mbuto tubahaye mu byukuri zizamera 100%, zizamera 90% cyangwa se 60%, kandi tunabasha kubasobanura noneho n'ibindi by'ingenzi bishobora gukorwa kuri za mbuto kugira ngo mu byukuri zizabashe kumera nk'uko ubushakashatsi bwacu bwazerekanye. Isesengura gerekana ko 70% by'amashyamba yo mu gihugu yose ari ay'abaturage, mu gihe 30% byayo ari aya leta. Hari byinshi mu biti byuma bigiterwa cyangwa bitarakura, bityo ntibitanga umusaruro binini byishimire aho byatewe. Depite Frank Habineza asanga akwiye kujyaho politiki zo kwita ku mashyamba hagamijwe ko abungabungwa kugira ngo ingaruka ziterwa no kuba adahagije nazo zigabanuke. Bashyiremo cyo bita umuturage abigiremo abe ku isonga, kandi tutagiye ku isonga awe ubikora akuruza pepiniyeri ibiti bihabwa abaturage babiterere mu mirima yabo. Yego, leta nayo ishobora gutera ibiti ku misozi miremire nk'uko isanzwe ibikora, ariko byinshi biterwe bihabwa abaturage. Abaturage yumve ko bya biti bifitiye akamaro, ariko bibe n'ibiti bya bindi n'ubundi abona ko azajyaho imbuto, azakenaho urukwiye rubone, azakenaho ikintu runaka, amatungo y'inka cyangwa se ihene aboneho ubwatsi bwazo. Ibi byose niba kuko ari ibiti byiza bitazarese neza kariyandira, tuti twiza cyane tuyibwa n'amatungo magufi. Ikibazo cyo kuba hari imirenge idafite abakozi bashinzwe amashyamba nacyo kiri mu biteye impungenge, kuko mu mirenge 116 igize igihugu cyose igera ku 186 nta bashinzwe amashyamba igira. Kugira amashyamba ahagije kandi abungabunzwe neza ni kimwe mu byagabanya iyangirika ry'ubutaka n'ubukana bw'ibiza bikunze gutera ingaruka nyinshi. Jean Claude Mutuyezu, I Kigali. No kuri uyu munsi mpuzamahanga wahariwe kugabanya ingaruka z'ibiza, Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi biyavuze ko kuva mu kwezi kwa cyenda kugeza uyu munsi abantu 22 bamaze guhitanwa n'ibiza bitandukanye birimo ndetse n'imyuzure, inkuba n'ibindi. Ibi bizero kandi ngo byakomerekeje 38 ndetse byangiza inzu zisaga 800 kandi byangiza ibihingwa byari kuri hektari zirenga 196. Kuri uyu munsi rero Minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi yibukije buri muntu kwitwararika no kugira uruhare mu kwirinda icyatuma ubuzima bwe bujya mu kaga no gusuzuma icyaba imbarutso y'ibiza nk'ibisenge by'inzu bitaziritse, kugama ahantu bakubitwa n'inkuba ndetse n'ibindi. Reka tumukurikire. Uyu munsi usanze turi mu gihe cy'imvura y'umuhindo yatangiye kuva mu kwezi kwa Nzeri izana gukomeza kuzagera mu Kuboza, iri guteza ingaruka nyinshi zitandukanye hirya no hino mu gihugu. Ahenshi iyi mvura yateje inkubi y'umuyaga n'inkuba bitwara ubuzima bw'abantu n'amatungo. Kumihindagurikire y'ikirere igenda ituma ibiza byiyongera hirya no hino ku isi n'ahantu iwacu mu Rwanda, nuko birateza ingaruka nyinshi mu nzego zose bikanadindiza iterambere. Naho mu bikorwa by'abantu tuvuga nk'imiturire, ubuhinzi, imyubakire y'ibikorwa remezo cyane cyane bidafite ubudahangarwa, nabyo bituma ingaruka z'ibiza ziyongera. Bityo ni ngombwa ko buri muntu wese akwiriye kugira uruhare mu bikorwa byo kukumira no kugabanya ingaruka ziterwa n'ibiza. Minema nka Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi irashishikariza abaturarwanda we muri rusange, inzego za leta, inzego z'abikorera, amadini n'indi miryango kurushaho kubaka ibiramba hitawe ku miterere y'igihugu cyacu no ku mihindagurikire y'ikirere. Gushyira mu bikorwa ingamba zo gukumira no kwirinda ibiza mu gihe cy'imvura kugira ngo turusheho kubungabunga ubuzima bw'abantu no kwirinda ibihombo bitandukanye nk'uko byagiye bigaragara mu bihe bishize. Turakomeza
kandi gushishikariza abatuye ahagaragajwe ko hashira ubuzima mu kaga kubahiriza ingamba zafashwe zo kuhimuka. Ubutumwa natanga nuko nasaba ko buri wese arasaba kubahiriza amabwiriza n'ubutumwa butangwa bujyanye no kwirinda gukubitwa n'inkuba, kurwanya isuri, kugenzura no gusana inzu zishaje, gusana no kuvugurura inyubako zangiritse cyangwa zishaje, kuyobora no gufata amazi aho bishoboka. Ibiza biduteza ibihombo byinshi, bikadindiza iterambere, kubaka ubudahangarwa kubiza no kubyirinda ni inshingano yanjye nawe. Kazi na ni makuru ya televiziyo Rwanda. Abagore n'abakobwa bagiye bahohoterwa, baravuga ko byagiye binabatera ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Ni ubuhamya rero bamwe muri aba bahohotewe batangiye mu gikorwa cyo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umukobwa wabereye mu karere ka Ruhango. Consolate Kamagasho. Nyiracumi Jane ufite ubumuga bw'ingingo kimwe na n'iyi bikora Anyesi umukobwa wabyariye iwabo, baravuga ko umuryango Impanuro Girls Initiative wabafashije kwigirira icyizere. Imyuga babigisha yo kududa no gutunganya imisatsi ngo yabafashije kuva mu bwihebe. Ubu ngubu ndo umwana afitiye icyizere, mfite icyerekezo, nahawe ubumenyi butandukanye, kwihangira imirimo. Ubu ngubu ndimo ndiga ubugeni n'ubukorikori. Narihebye cyane, nkajya nicara nkiganyira nkarira ariko ubu wamoye iki? Kugeza na n'ubu mama na n'ubu niwe unshyigikiye, yatumye nza kwiga, ntabwo yigize amagara akambwira ati igihe cyarahise, ubwo umushinga wagufashe mwana wanjye komeza wige. Mu birori byo kwizihiriza hamwe umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umukobwa ndetse n'umunsi mpuzamahanga w'ubuzima bwo mu mutwe, Nyampinga w'u Rwanda 2020 Naomi Nishimwe akaba na ambasaderi w'ishami ry'umuryango w'abibumbye gita ku bana UNICEF mu Rwanda, yasabye aba bakobwa n'abagore kwigirira icyizere. Bamwe bagiye batwara inda zitateganyijwe, ukabona ko barisanzuye bari kubiganira, kandi ikibazo kimwe tubona kenshi hari abakobwa benshi bagiye banyura muri ibyo bintu, ariko ugasanga bakitinye, bacyafite ubwoba bwo kubisangiza abantu, kandi uko ubisangiza abantu uko ufasha abantu kwibohora. Umuyobozi w'umuryango Impanuro Girls Initiative wa Mungu Marie Ange Raissa avuga ko mu byo bakora harimo hanini gufasha abagore n'abakobwa kugira intego mu byo bakora byose. Tubahugura ubuzima ku buzima bw'imyororokere, ubuzima bwo mu mutwe, ndetse no kurwanya ihohoterwa iryo ari ryo ryose. Kuko ibi iyo ubizi na wa mwuga iyo uje bwa bukorikori bwa bugeni kudoda, bituma ubaho wumva wuzuye kandi ufite intego. Aba bakobwa n'abagore bose twabigishije uko washyiraho intego n'indangagaciro, bazi kurwanya ihohotera, kandi ubu byo turi kubigisha nta shiti ko bizabageza aho dushaka kubona bagejeje. Ibi birori byo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umwana w'umukobwa n'umunsi mpuzamahanga w'ubuzima bwo mu mutwe byateguwe ku bufatanye n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana UNICEF ndetse n'umuryango Impanuro Girls Initiative. Insanganyamatsiko yatoranijwe igira iti igihe cyacu ni iki, uburenganzira bwacu ejo heza. Umuryango Impanuro Girls Initiative ukorana n'abagore n'abakobwa bagera ku 2007, ukaba waratangiriye i Kigali muri Nyarugenge muri 2017. Kuri ubu ukaba umaze kugaba amashami ahantu hatandukanye, aho mu karere ka Ruhango bahafite ikigo bise Tekana, kikaba cyigisha abakobwa n'abagore kudoda ndetse n'ubukorikori butandukanye. Consolate Kamagaju mu karere ka Ruhango. Y
ikaze nanone y'abasirikare 36 n'abapolisi babiri nibo bari bamaze amezi asaga 5 biga amasomo anyuranye ku by'umutekano imibereho y'abaturage ndetse na politiki barimo rero Meja Umuhoza Scovia ndetse na Major Kayihura Kagira neza bahamye kubahawe ubumenyi buhanitse bugiye kubafasha kuzuza inshingano zabo zo kuyobora abandi uhaje ntabwo ari kuhava ntabwo bishoboka niyo hamara icyumweru kimwe ugende urundi muntu wahindutse ushobora kuva hanga ukajya kuyobora ingabo ku rwego rwa brigade commander ushobora kuva hanga ukajya kuba gukora staff work mu biro runaka ibyo byose nibyo twize muri iyi minsi tumaze ahangaha twebwe nitwe bayobozi iyo tuje kwiga rero impamba tujyana tuvanya ahangaha nitwishyira abayoborwa bacu tukabishyira mu bikorwa nabo tukabamenyereza kugira ngo bakore umwuga wabo wa gisirikare ariko bakora mu buryo buri professional harimo uburyo bwo gutegura urugamba uburyo bwo kuyobora abasirikare ku rugamba imyitwarire yaho giti cyawe ndetse n'abasirikare bashobora kuyobora ndetse n'ubuyobozi muri rusange bisaba imbaraga ndetse no kwiyemeza kuko utashyizemo imbaraga ndetse no kwiyemeza ntabwo wayisoza aha hantu rero iyo uhaje uko uhaje ntabwo ari umugaba w'ingabo z'u Rwanda zirwanira ku butaka Major General Vincent Nyakarundi washoje iki cyiciro yibukije abasirikare n'abapolisi kuva ishuri rikuru rya gisirikare ryashingwa muri 2012 mu ndangagaciro zaryo harimo gushimangira kwishakamo ibisubizo ku Rwanda no kurinda ubusugire bwarwo yabasabye gukomeza kuba umusemburo w'impinduka Ati Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba n'umugabo w'ikirenga ntahwemo gusobanura uruhare rwa RDF mu gusobanura abo turi bo nivugurura mibereho y'igihugu cyacu reka mbisubiremo mbishimangire ku buryo bw'umwihariko kuri mwe murangije amasomo nk'uko musohotse muri iki kigo mugomba kugira uruhare rufatika mu cyerekezo igihugu cyacu kiganamo mu myaka iri imbere mugomba kumenya ko mugomba gutanga umusanzu ufatika mu bitekerezo byiza bisobanura isi ya none The good sight in the clash of ideas that define the world today. Abasirikare barangije iki cyiciro cya 21 bari bafite ipeti rya major na capitaine mu gihe abapolisi bari bafite irya chief inspector of police abarushije abandi mu bushakashatsi bwakemura ibibazo kandi bakitwara neza ni Major Kamanzi Kalisa Holland ndetse na capitaine Alain Sabimana